kumuha ibintu bifatika. Ewana ndashaka kukubwira ko ntujye uhusha iyo wanditse ntuhusha ariko rero hakazamo akantu tujya tuvuga ati Bruce Melody buriya ntabwo yanze ibishego ko wandika ibishego cyane. Ntabwo yavuze ati ibishego bigeze ahantu ibishego birambiwe Mico the best yandikira ibishego kandi ntabwo nshaka guhabaguma mpoza ibishego mu bantu. Erega buriya ntabwo giye ndikanya bishego cyane kuko sinanavuga ngo ni nagake urumva ariko buriya nakubeshye nigeze kumva ejo bundi se buriya ugira ngo Melody aririmba wamasara kuze banani mutahe nimwe nyegeze umuriro watse kayenze nyabusa na irandi ribo giye numvise ari nziza giye nakubeshye numvise ari nziza hari ntabwo nayanditseho impamvu rero mvuga ngo ntabwo ndi kanyabishego nukuvuga ngo uri hari indi nese imiziki yose twakoze za miliyoneri za mutaka za mugati za kabizu za sinakwibagiwe nakinyuma ntabwo ari wakanditse akinyuma surumva nakandika ko kuriya koko kabyara akinyuma ntabwo nakamanuka kuriye mutazi akinyuma zakawe akinyuma ko kasaga nk'agakabije kari keruye cyane ku buryo nanjye gasohoka naravuze nti rero mwabantu mwe ibi birakabije hari ukuntu biyigisha nk'umuntu gusimbuka wajya kuno kubona rugurutse hari akantu numvise muri iyi ndirimbo inanasi nashakaga kugashyiramo igitangira uribuka muri saa moya agatanda kavuga ngo kwiku mwashizemo no uzi ko no mu nanasi mwagacometsemo no mu nanasi kajemo no mu nanasi mwagacometsemo akango ndavuga ati wa mugabo nagarutse ariko rero ngiye numvise karyoshye tu bitanda none se kara gatanda no muri video njya kubona nkabona umwana arakabyinye nkabone se uyu mwana yarazi ko babyina igitanda rara aho kumenyera ko uri uyu binyabishego nigeze kuganira n'umuntu arambwira ubundi abantu bajya bamvuga njyewe bajya bamvuga abakobwa bajya bandeba bakambwira ngo Dumba gusa nk'umuntu ngo ufite igikoresho gitoya ubundi sinshatse kubera uri hano ntabwo nshatse kuvuga ijambo naryo kubera nubaha abahanzi cyane ntabwo umashaka ko ibi ngibi bisohoka nimo ndabivugira imbere yawe nawe uriho bambwira ko mvuga igikoresho gito bone nari kugita izina nyaryo ubundi gihe Dumba ni kubivuga nkayivuga ubundi ndanyivuga urumva so noneho ari nica ariko se kubera iki namuvuga Bruce Melody twarimo turaganira arambwira ati turasore navuga ati rero uri abakobwa bajya bavuga ngo Dumba ngo ngiye ngo ngira inkoresho ntoya n'iki noneho Bruce Melody arambwira ngo sha urakumwe cy'igitira so cyangwa ngo kikeka ngo hari akantu ngo Mico the best yambwiye ngo ubundi ngo hari abantu ngo baba basa nkaho bafite inkoresho ntoya ngo yibereye hano ngo ariko ngo yagenda kugira ngo kugikorwa ngo shango kakagenda ngo kakava ngo kakaburuntu ngo kagakora senzi ntambeshye nabwo ariko mwana abazayitwara nahise mvuga ati Mico the best ni umwami w'ibishego nagenda kuko rero kubona kuko nanjye niko mbera ngira mu gikorwa bikagenda bikabaho bikaba ibintu usohoka muri wowe isa muri njyewe ariko rero buriya ntureba buriya ni ati mani baradushyizemo bino biboro no gushaka umufungo ariko ubundi abantu babizi mu buzima busanzwe mani turi abana beza
I know ubundi ibi bintu iyo urimo urashaka umugati ukora igishoboka cyose kugira ngo bicemo njya mbwira abantu aho kugira ngo umwana wanjye azavuge ngo yabuze ishuri ryiza cyangwa urapambara neza no kurya neza urumva at least yavuga ati najyaga numva papa bavuga ngo wafite udushegu urumva ariko yarariye neza akanaryama neza uri kumva muri abo bantu bose baduseka urumva waba urahise ninde waguha amafaranga y'ubuntu for free oya nta n'umwe nyine ubukene bwose waba urimo njya ndeba abantu benshi bari mu bihe bitameze neza bro hari igihe bigenda nabi nyine urumva akagera hakanarambirwa kubwira abantu ko byagenze nabi niyo wantu ujya kubona ukabona afite amadepression urumva no kwiyahura akaba yakwiyahura uzi nk'umuntu nyine uguze amafaranga akazagera akabona yararambiranye akavuga ati aho bigeze rero njye nta muntu ngishaka kuguza nta muntu ngishaka kubwira ibibazo byanjye nta byo kubona umuntu agiye mu muhanda mani urumva ukabona ubuzima bwanze kabisa ushobora no kumubwira utari Dumba wahura na Dumba ukamutakira ugahura na Mico ukamutakira ugahura nawe ukabona n'uzi ukamutakira ugahura na Junior gito ugahura ugasanga bagezeho baranabwirana ati ariko mwabonye wa muntu uko byanze burundu uzi ko nta muntu imana dufite urumva nk'ibyo bintu rero yabimenye ntabwo aba cyongeye none ni hano ujya kubona ukabona umuntu ariyanze burundu man wapfuma ukora ibintu uzi ko baza kwakira uriki kumva man ahubwo wapfuma ukora ibintu bikwinjiriza urumva kabone nubwo ibyo bintu byaba bidashimisha cyangwa se biri bukwambike izina wenda muri ibyo ngibyo hari ibyo umuntu aba agomba kwirinda kujyamo ariko cyane cyane Turumirwa tuba dutanga ubundi reka mbabwire n'abantu bakunda kumva ngo ibishegu ni ijambo ryaturutse ku ijambo bita gushega burya umuntu washeze aba ameze nk'uwizihiwe uwizihiwe rero avuga utuntu twizihira abandi uri kumva aho ngaho ndabizihira ndabizi nubwo mwanga kubyemera inanasi wasohoye indirimbo yitwa inanasi nacyo ni ikindi gishegu mu bindi nta kandi nabivuze igitangira wakigabo we sinavuze nti ahangaha noneho nta gishegu kirimo kubera wakoze gike kuvuga se ngo reka nkwere ko twicara ntabwo uza kuba atayadi kankwere kuko wicara ntabwo uza kuba atayadi cyangwa se ngo uze kuba bowadi ry'umunyenga n'uburi bishego birimo aho n'ibikibamo narengana kuko inanasi yasohotse iri ku mbuga premieringi tubwire ku inanasi turangize hahire rimwe twebwe ngiye nikorera utuntu twanjye iyi live irabirangiye inanasi rero yasohotse inanasi isohoka nyine mvuga yuko nta dushego turimo ariko nkurikije ukuntu ndimo ndareba ukuntu inanasi iri kugenda kuri YouTube habona ni indirimbo nyine abantu bari kwakira neza niba ari uko yakurikiye kari akajipo kandi kari akajipo ko urumva kari akantu nyine gasanzwe njya mbwira abantu imyambaro ntayihurira n'ubwonko bw'imitekerereze y'umuntu urumva njye akajipo narizi ko waje mu bintu byacu by'ubupede oyo rega buriya sindi inshuti y'abage urabanga ntabwo nyine buriya rero no kuvuga wanga abage ntabwo nanga abage ariko singira inshuti nyinshi z'abage singira inshuti z'abage ku buryo nyine si ibintu byanjye nkwereka ikintu ukuntu ugomba kubigenza niba umeze uko nguko niba uhagarara aho ngaho reka nkubwire ukuntu ugomba kubigenza uzajya uvuga ngo ni uburenganzira bwabo ni uburenganzira bwabo bwo gukora ibintu bashaka ariko jewe ntabirimo kari akajipo niko kantu nambaye bwa mbere kandi kwari ukwifatira ifoto ishaka umufungo
ndacyari ikintu mugabo nkuko nari nsanzwe ndi ntangegera y'umuhungu yanyambika impeta kandi dore ndayambaye ubundi ndi mariye ngewe niyo abantu batanabizi reka tujye tubwiza abantu ukuri ngewe ndi mariye buriya rwose akameta kanjye mba ngafite nambitswe n'uwo bita Clarisse ngwino ndebe that is my wife. Narinzi ko twiyongeyemo oya ariko se nawe kurimo uragenda ubiyinjizamo no kugira ngo batakwanga ko mbizi ko bambye gukuma umva njyewe abage nta bantu banje ndabakunda nta bantu banje ba Brian wimutse ku Ruyenzi bambwira bati hari akaruru hafi aho akaruru kaye murataje ngo karuru k'umugabo wari wasohotse muri we ujya wisohokamo inanasi rero Dumba ariko amubwira inanasi n'indirimbo nto y'abanyarwanda kandi rwose bakomeze bambe hafi mu bwizukuri ndebe neza niba mu kwa 12 nabakubita undi muzigo urumva w'amapiyano original we ejo bundi rwose hatarashira iminsi 40 kubera ko niba turi nko ku itariki 20 zingahe kundi kwezi gufite iminsi nyine tubitaragera kuri bonani ndebe niba nabakubita kandi karirimbo umuvuduko wanjye ubutangiye uko ngo ubundi umwaka utaha bazahita bavuga bati Mico ntiyatubeshyaga kandi urabizi umwaka utaha ibintu bihari tubaye tubigize ibanga biratureba twebwe abasani kandi no guhera nona ibintu bihari umwaka utaha basani ntabwo twabivuga ubu ngo bazabireba ariko uw'inkwakuzi agomba guhera ubu ngo ewana kabisa ariko rero icyo naza kukubwira ntakukiriye mu ijambo hari ukuntu wavuye bya bintu byo kuvuga ati njya nivamo Mico the best ndashaka kukubwira ko nanjye nitonze ndatatamura uratatamura wisohokamo uriyuburura cyo nzagukorera n'ikintu nakoreye Kenisoro